Inshuti z'umusaraba, Dawidi yakomeje kubaho ubuzima bukomeye bubabaje bwo kwanga bwo gushyirwa mu kato, ariko Imana yaramuteguriye inshuti. Hari umuntu uza mu buzima bwawe kubw'imibabaro aguteye, kubw'agahinda aguteye, ntunamenye ko yigeze ahagera. Hari n'undi muntu uza mu buzima bwawe bugahindura icyerekezo, wari umukene ukaba umukire kubera amaboko aguhaye, wari umukobwa ugahinduka umugabo kubera ko agushatse, akakwibagiza ya mibabaro yose. Ibyo byose rero Imana ijya ibikora. Iyo tuvuze urukundo rw'Imana, bituma nibuka ubuhamya bwanjye. Data yari ari mu myaka nk'iyo ndimo inyuma gatoya, ajya gushakisha ubuzima mu gihugu cya Kenya, agiye gushakisha ubuzima mu gihugu cya Kenya, habayo igihe kirekire cyane. Noneho rero umunsi umwe aza kugenda ku muhanda, yari arimo atambuka asanga inzu irimo irashya. Ya nzu yari irimo irashya, ababyeyi bayisohotsemo basigamo akana k'agakobwa kari kakiri gato cyane, karimo gataka gahamagara mama, umuriro ukagwa. Ise yashaka kujya kwinjiramo, nyina akamukurura ati tuzabyara undi utajyamo inzika kugwa hejuru. Nyina w'ako kana nawe yashaka kwinjiramo, ise nawe akamukura ati tuzabyara undi utajyamo inzu ikakugwa hejuru. Inzu ikomeza gushya, polisi ziraza biranga, basukaho umuriro biranga. Noneho papa nta kindi yakoze, ahita yirukanka asimbukira muri wa muriro, afata ka kana, ibikwa byose birahubuka, aragafata arakajugunya agasohora hanze muri wa muriro. We umuriro uramanuka umugwaho, ibikwa bimugwa hejuru, arashya, ahindwa nk'ikijerekani. Umuvandimwe baramuzimya, ariko yahiye, yabaye nk'igisafuriya cy'umukara, baravuza biranga, birumvikana agaruka mu cyaro hano iwacu mu Rwanda, aza kuhaba, ubuzima bwe buramunanira, yibera muri ubwo buzima bw'uko yahiye. Ba bantu nyine banabo bakomeza iyo ngiyo, aba muri ubwo buzima, ubuzima budashobotse, aba mu nzu y'ibyatsi, ubuzima budashobotse. Nawe urabyumva, umuntu wahiye nta kintu akibasha kwikorera, cyakora yari afite agasambu k'iwabo aba ari kwabamo, abaho ubwo buzima igihe kirekire. Aragenda ageze mu myaka 40, rimwe yarimo yitambukira ku muhanda arimo agenda n'ikibando, umva mu myaka 40 yarakunjakunje agendaga yunamye, imodoka imunyuraho imukubita ibiziba byinshi cyane, abandagara yikubita hasi munsi y'umuhanda. Wa muntu wari utwaye imodoka avamo amugirira imbabazi, amushyira muri ya modoka, aramubaza ati sutaha hehe, aramujyana amugeza kuri ya nzu abamo. Amaze kuyihamugeza nta kindi cyabayeho, aramubwira ati rwose ihangane mbabarije, nanjye ntabwo nabishakaga, ni ibyangwe kugira ngo utere igihu utarakibiziba. Umugabo papa arangije aramushimira, turakoze urakoze cyane. Uwo muntu wari umutwe muri iyo modoka yari umukobwa mwiza cyane w'igitangaza, wari wiviriye mu mashuri ye ayizi aho ngaho iwabo mu cyaro cy'iwacu aho ngaho kwa data bavuka. Nuko umukobwa nta kindi cyabayeho, aragenda agezeho ababwira nyina ati mama, mbonye umugabo w'igishitani, amaso ye yaratukuye, ahantu hose yabaye kurujerekani, nari mugonze, nuko nonye mugezi we ni igishitani neza neza neza, kandi atuye hariya hirya y'iwacu. Arara ati mama, ni iki uriya muntu yabaye? Papa, ni iki uriya muntu yabaye? Ababyeyi be babyibutse bararira. Abo babyeyi bari ababyeyi ba wa mwana. Wa mwana yaragiye arakura ajya kwiga muri Amerika, avayo ari umuntu udasanzwe, yari yizi iwabo, aje gukora ubukwe, aje kugwereka ababyeyi. Ababyeyi be nabo baraturutse muri Nyabaravuye, baragarutse mu Rwanda iwacu, baraza baturana na papa. Nuko arababaza ati none se uriya mugabo yabaye iki? Barambwira ati uriya mugabo kera twari muri Kenya, ari umusore angana nkawe, ari mu myaka 27 angana nkawe. Nuko rero icyo gihe nuko biza kugenda uko nguko nyine, inzira nshya imaze gushya, ishya wari urimo warukira agakobwa gato gatoya. Nuko njye na so papa ati sha nashaka kuvanamo nyoko akambuza, ati ho yarata ninjye washaka kuvanamo akambuza. Bakomeza guterana amagambo ati nuko uriya mugabo asimbukira mu muriro agukuramo, arangije nyine warashya amera kuriya. Umukobwa arabaza papa, uriya mugabo niwe witangiye ubuzima bwanjye? Ati n'uriya mugabo wabwitangiye mwana wanjye, rwose nuriya wabikoze. Mwamuhaye iki? Ati oya rwose twamuhaye umutobe, tumuha n'ihene. Ati mwamuhaye umutobe, mumuha n'ihene n'amafaranga nohereza, mukaba mwarubatse amagorofa angana gutya. Uriya mupapa aba mu nzu y'ibyatsi avirwa, yaritangiye ubuzima bwanjye, ni icyo ngicyo mwamukoreye?
ati oya rwose mwana wacu nta kindi kindi twagomba gukora nyine nibyo twamukoreye. Ati papa ntago mbyumva, amafaranga nakohereje wuje amazu angahe hano kuri uyu mudugudu, amazu mukodesha, amazu mubamo, ari amazu yose mukodesha hirya no hino mwanyaga n'amafaranga mbubakire n'izindi nzu, none uriya muntu witangiye ubuzima bwanjye mukaba mubizirikana mubizi, ni igiki cyiza mwamukoreye gituma akiri mu nzu avirwa yaritangiye ubuzima bwanjye, nkamwe n'ababyeyi mutaremeye kwitangira ubuzima bwanjye? Umwana arababara cyane, ararira cyane, arivumbura ahita agenda, araza asanga papa aho yari ari, aramubaza ati se amakuru yawe ni meza, ufite umuntu ugutekera? Ati se mwana wanjye namukura he, kubona uko nabaye namukura he? Ati ndashaka ugutekera, ndashaka no kukumesera. Aramutekera, aramumesera. Ati none se ufite basi umuntu ukuraza? Ati ndashaka kuraza nkagumana nawe. Umugabo ati hoya nawe mwana wanjye se namukura he? Baguseka, nta muntu wanyegera. Umugabo papa akubitwa n'umunezero wo kubona umuntu umumeseye mu buzima bwe bwose, akubitwa n'ibyishimo byo kubona umuntu umutekeye ubuzima bwe bwose, akubitwa n'umunezero wo kubona umuntu umugiriye ineza azi ko yagize ineza ntayiturwe, akabona abantu baba mu mazu, akabona abantu baba mu magorofa, akabona abantu bakorerwa byose abizi neza. Ahubwo ati none se mwana wanjye uri uwa hehe? Ati njyewe. Atangira gukinguka umutima no kumubwira ibintu byose byamubayeho. Umukobwa aramubwira ati wigira ikibazo, ni njyewe wakoreye biriya byose, nanjye ndifuza kubikwitura kandi ndashaka kubera umugore. Papa ati weya ntabwo bishoboka mwana wanjye, ntabwo iwanyu wabyemera, ukomeze uku nguku nta nicyo nazakumarira, dore nabaye nabi, none se urumva byagenda gute? Ati hoya ndumva nifuza kubera umugore. Umukobwa aragenda amubwira iwabo, ahamagara fiance we bagiye gukora ubukwe, arambwira ati urukundo wankunze ntabwo rwahura n'umuntu wanyitangiye, ntago bishoboka, ntago nyifuje kubana nawe, ubukwe burahagaze, nzabana n'uriya mugabo. Ababyeyi bati reka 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 reka. Ati nibishoboka, ati reka reka reka, umwana we wasaze kiriya kintu gisa n'igishitani, wagihingukana hehe no kwa padiri? Ola sote kole bo shanso kidi bedro reform. Mbese koko nagira ngo nkubaze, nawe uri umubyeyi, uyu mwana ari uwawe w'umukobwa, wamwemera kumushyingira uyu muntu wahiye wabaye gutya? Wakwemera ko babana? Ibyo rero wakwemera ko bitaha? Ababyeyi b'uyu mukobwa baranga bati ntabwo bishoboka. Ariko umukobwa aramaramaza, arahabwa ati ntabwo bishoboka, ngomba kubana nawe kubera yuko yanyitangiye ubuzima bwanjye, mwebwe nta kintu mwakoze. Bene data, ntabwo byari byoroshye, ntabwo byari cyoroshye, yemera kubana na data. Uyu munsi barambyaye, nanjye ndi umukozi w'Imana ukorera Imana isumba byose, nanjye nsohokamo kugira ngo mbe umukozi w'Imana. Mbese ujya wibuka urukundo Yesu yagukunze, akabambwa ku musaraba, agakubitwa, agacumitwa amacumu, akabambwa kubera njyewe nawe? None se niba ubyibuka, wowe ni iki witanze ku bwa Yesu? Ni iki wigomwe ku bwa Yesu wagukunze? Ubukwe buraba, data ararongora, arambyara abana na mama. Njya ngira icyifuzo avuga ngo igihe mama atarapfa, Imana izanshoze, nzabona umuterankunga, nzakore filime ku bw'ubuhamya butoroshye, ubuhamya bukanyibutsa urukundo rwa Yesu, ku buryo yemeye gucumitwa amacumu mu rubavu, akemera kwambara ubusa ku musaraba kubera njyewe nawe. Niba umuntu ashobora kwitangira undi akajya mu muriro akamuvanamo, wa muntu yitanye nawe akazagira umutima wo kwemera kwitangira uyu muntu wahiye, mama akemera kwitangira data kugira ngo abane nawe, wowe ni igice ukora kubw'urukundo ukunda Yesu? Ni igiki ukora bw'urukundo ukunda Imana? Ni igiki ukora bw'urukundo ukunda umurimo w'Imana? Ni igiki ukora bw'urukundo ukunda Imana? Mbese ukunda Yesu? Mbese ukunda Imana? Mbese ukunda abakozi b'Imana? Mbese ukunda umurimo w'Imana?
Simoni Petero aramu Yesu aramubaza ngo be Simoni Petero urankunda, aramubwira ngo ndagukunda. Yesu aramubwira ngo rebere intama, ragira intama zanjye. Intama ninde? Ni njyewe nawe. Mbese ukunda urukundo Imana rungana gute? Ni kangahe ufasha abakozi b'Imana warangiza ukitotomboka nivovota ngo narabafashije nabo ntibashima? Ni kangahe nibura witanga ugakora mu butunzi bwawe ukumva nawe washyikira umurimo w'Imana kugira ngo umurimo w'Imana ubashe gutera imbere? Imana dutabare kandi turengere. Bene Data, mureke dukunde Imana. Ni kangahe ujya ufata umwanya wo gusenga no gusoma ijambo ry'Imana? Ni kangahe wumva ufite ishyaka ryo kuzana abantu kuri uyu munara kugira ngo bumve ubutumwa bwiza? Ni kangahe ujya ugira ishyaka ryo kumva hari abantu wafasha wagira neza? Imana dutabare kandi Imana tugire neza. Bene Data, birakwiye yuko tugira urukundo rwo gukunda umurimo w'Imana, tugakunda bene Data, tugakunda abantu bo mu nzu y'Imana. Ntabwo byari byoroshye, ntabwo cyari cyoroshye kugira ngo mama abane na Data, rwari urugamba rukomeye. Ariko izi ni inkovu za Kristo Yesu, bishushanya urukundo rwa Yesu yadukunze, bishushanya ishusho y'umwana w'intama w'Imana wemeye kuza agapfa urupfu rubi kubera njyewe nawe. Hari byinshi byagukomerekeje mu buzima, ariko na Yesu nawe arakomeretse kuba yaragukunze urukundo rukomeye. Ako kwinda mu ntambara y'94, akakurinda mu ntambara y'i Burundi, akakurinda mu ntambara yo muri Congo, akakurinda muri ya marozi bakuroze, akakurinda muri bya bintu byose watambutsemo. Uyu munsi ukaba umwituye gusambana, ukaba umwituye kwiba, ukaba umwituye kuvuga nabi, ukaba umwituye kutagira icyo ufasha umurimo w'Imana, kudakunda abakozi b'Imana, utagira icyo wakora mu nzu y'Imana. Mbese ukunda Yesu? Urwo rukundo rwawe ruramufata? Urwo rukundo rwawe wumva ukunze Imana? Salomo yaravuze ngo iby'isi byose ni ubusa, ni nko kwirwanka inyuma y'umuyaga. Urunda amafaranga menshi ukayashyira kuri konti, ukazana umugore mwiza, ukubaka amazu meza, ejo ugapfa. Wa mugore uwo munsi bagushyinguye akinjizamo undi mugabo, akararamo hakeya, ukibagirana. Wa mukobwa ukorera amafaranga menshi ukayarunda, ukazanamo umugabo, ejo wa mugabo akagutesha umutwe, byanaba na ngombwa wareba nabi ukabura anapfuye, wa mugabo akazanamo undi mugore. Mbese ni iki kizagenda kiguherekeje? Biri katubwira mu byahishuye Yohana ngo hahirwa abapfa bapfira mu mwami umwuka ati yee, ngo baruhuke ibiruho n'imihati kuko imirimo yabo bakoze igiye ibaherekeje. Salomo arabyitegereza, biratubwira ngo afata ifeza n'izahabu, afata diyama, afata amazahabu, abishyira mu nzu y'Imana. Aravuga ngo ubu butunzi bujye bukora ibyo mu nzu y'Imana, bukorere Imana, bukore mu nzu y'Imana. Ayo mazahabu n'ubungubu Kiliziya Gatolika iracyayarya, niyacyuzuyemo, na n'uyu munsi baracyarya ayo mazahabu yagomba kurya twebwe abarokore. None twebwe turiba turira mu myotsi kubera ko mazahabu yasahuwe n'abanyembaraga. Ariko Imana ishimwe ko igiye kuri kuko bwami bwose bw'abisi bwatwishimye hejuru, natwe abana b'Imana tugatabarwa, tukema, tugahagara ku wundi munara w'igikundiro n'ibyishimo. Ni abakozi b'Imana bangahe ujya uvuga ngo wowe runaka nzakwishyurira inzu? Ahubwo bamwe bageze hirya no hino mugera mu bindi bihugu, mwibagirwa Imana, mushayisha mu byaha, muragotomera ibyaha nk'abanywa amazi. Bene Data, nuriye rukundo mukunda Imana, ibuka hari Imana yakuvanye iwanyu uzunguza agashirira kugira ngo winjire mu nzu. Bamwe mutuka ku mitima ubukabutura bwarabacikiyeho, abandi mu mazu y'iwanyu ari ibyatsi n'ibishorogoye bagwaho. Uyu munsi wicaye muri Amerika, wicaye mu Bufaransa, wicaye muri Canada, ibuka amashyamba yo muri Congo wabayeho, ibuka amashyamba y'i Rwanda n'ay'i Burundi n'ayo muri Tanzania hirya no hino. Inzara ni yose, ujya usubiza amaso inyuma ukibuka bene wanyu twicaye hano muri Afurika, ukavuga ati nibura Pastor Jado mwishyuriye inzu amezi atatu, mwishyuriye umwaka, ariko yakurengeye. Natwe yiteguye kuturengera. Twe turimo turagukangura turi hano inyuma, kubera ko natwe turi inyuma tuza muri ibyo bihugu, ariko twe turi inyuma turimo turaguha raporo tuvuga ngo ibuka aho waguye maze wongere ubyuke. Mbese ni ibihe rukundo ukunze Imana? Tuzagaragarira muri bene so, tuzagaragarira mu bikorwa byawe. Twifuza abantu nka babiri bonyine bazashyigikira tugasohora iyi filime tukayikora.
amapati menshi nagiye ntegura kwizabaho babiri bonyine barahagije kugira ngo dukore iyi filime kwa amafaranga ishaka ntabwo ari amafaranga menshi ahari ishobora gufasha abantu benshi kuko ndi umwanditsi wazo ariko nzi neza yuko nawe utagira icyo ukora niko Moridekayi yabwiye Esiteri ngo icyatumye uba umwamikazi kwari ukugira ngo ugiye nk'iki ngiki uwo mumaro ariko naho wakwicecekera nta kizamusaba yuta gutabarwa naho wakwicecekera ukabyumva ugaseka cyangwa ugasekera dore ko bamwe mwageze iyo ngo bamwe mu bandi mubita ngo ni abanyafurika abandi ngo ni aba mbese mwigabanyamo ibice ngo barasaba bagira gute no icyatumye wicara ngo kwari ukugira ngo uhinduke umumaro mu rukundo Imana yagukunze nawe ukunde bene data kandi ukunde bene so yari jado wabagezagaho ijambo ry'Imana ribakangurira kugira urukundo ribakangurira kongera gukunda Imana iyo ndi butse ubuhamya bwa data na mama numva bimeje cyane bavuga ngo nanjye I surrender to save my Lord nanjye numva nongeye gusubiramo imbaraga zo guhereza Imana yanjye zo gukorera Imana yanjye zo gukora ibikorwa byose byo kwitanga bene data kubaho ntabwo ari byo by'ingirakamaro kuruta ibindi ahubwo kumva wafasha abandi nibyo by'ingirakamaro kuruta ibindi kandi ibyo byose bijyana n'imyumvire kubera ko umuntu ufite umutwe utekereza neza ni ikirombe cya diyama kidakama ko zahabu zishyira mu birombe amafaranga ashyira ku makonti agashyira mu maduka tubona amafaranga akagenda tubona za miliyoni zikagenda ariko umuntu ufite umutwe utekereza neza ni ikirombe cya diyama kidakama Imana ikeneye imitwe itekereza neza ifite kwaguka no gufasha abandi Yesu aravuga ngo ukunda ubugingo bwazahura ariko ubwanga kubw'abandi azaburonka ni kangahe ugize ibyo wigomwa kugira ngo umurimo w'Imana utere imbere kugira ngo ivuga ubutumwa ribashe kugenda imbere hari benshi bari mu magereza bakeneye ubutumwa bwiza ariko dukeneye amaboko yanyu kugira ngo tujye kubabwira ubutumwa bwiza hari imfubyi ziri kure muri ibihugu by'i Buganda zirimo zirira zambaye ubusa dukeneye ibikorwa byanyu kugira ngo mure kuri imyenda kugira ngo mure kuri ibikorwa byanyu imyenda muyisohore iyo ufite ishaje wagona amabaro mashyashya ukayohereza tugasura imfubyi ziri mu bigo by'imfubyi tukabaha imyenda tukababwiriza n'ubutumwa bwiza ni njyewe nawe twarikora ushobora gushaka kumpamagara telefoni yanjye igendanwa mu guteranyaho 256 75 0 5 68 66 Uganda 256 75 0 5 69 Uganda izo ni nimero zanjye zombi ushobora kumpamagara nkagusengera Imana niba waravuye mu rukundo niba warakomerekejwe n'abantu kubera ibikomere by'urukundo wagiye ugira wagize inshuti mbi ziragukomeretsa barakwangiriza hari abantu benshi bagize ikibazo cyo kwitangira abandi bituma baba mu bwigunge birashoboka yuko uri mu bwigunge bukomeye kubera abantu wafashe bagakomeretsa umutima kubera abantu wagiye mbese umeze nka data uri mu bwigunge wihaye akato wagiye mu gihugu umeze nk'uhunze kubera igikomere hari uwaguteye sida bituma ufata amafaranga yawe urahunga uragenda ujya mu gihugu runaka icyo nacyo ni igikomere hari umuntu wakwiciye ababyeyi uravuga ngo nta kinakora uretse kumuhunga nkajya mu gihugu runaka icyo nacyo ni igikomere hari umukobwa wakunze araguhemukira umutangaho amafaranga umwishyurira ishuri yishakira undi mugabo arangiza arakureka aho bakubwira amagambo akumena umutima uri indege urahunga icyo ni igikomere hari umusore waguhemukiye agukorera ibyamfura dutanga udusanga twe twose wakoreraga arangije yishakira undi mukobwa agukorera ibibana kuroga urasara umaze gukira urahunga ujya mu gihugu cy'amahanga icyo nacyo ni igikomere ushobora kumpamagara kuri iyo nimero guteranya 256 75 0 5 68 66 cyangwa guteranya 256 75 0 5 68 69 iyi ni nimero nkoresha kuri WhatsApp guteranya 256 75 0 5 68 69 kagusengera Imana Imana ikakugira neza ntabwo nzi ibikomere ufite ukuntu bingana
ariko hari Yesu wakomora ibikomere uri mu bwigunge uri mu bwihebe hari Yesu wakomora ibikomere agaguha inshuti nziza nkuko Dawidi yabonye Yonatani akamumara umubabaro iriya ambwira ngo amukunda nkuko yikunda Mana data wa twese uri mu ijuru Imana igira neza Imana y'urukundo Imana yo muri ikomere Imana igira neza Imana itabara ndasengera bene data bafite ibikomere bahirya no hino ibikomere bitandukanye ibyo uhishuye n'ibyo udashuye nibyo bazi nge ntabasha kumenya kugira ngo bomore ibikomere ubahishuti nziza bomore mu izina rya Yesu bite ubagire neza bomore ibikomere mana bomore ibikomere rukundo rwiza birambe ngo niwe ukomeza kandi ukanomora bomore ibikomere wahamahore mu mutima ubagire na nkuko womoye data ukamwomora ibikomere wowe ukamuhamabira dizo blanchanque ne mon afro le foya bide ni pawa ya sonde menevro bomore ibikomere ubagire neza tugusaba ntidusarara ijambo rye muri Efeso 2:20 arava ngo ubasha gukora cyane ibirenze ibyo dusaba nkuko imbaraga zawe nyinshi ziri zidukoreramo bw'abakozi bawe bakwiringiye nizeye kuzumva amatelefoni menshi yo kusengera abantu bomoka ibikomere ndetse nayo ufasha kugira ngo ifilimi isohoke urakoze kubyumvishije bisabye inshimo mu mazina atatu Imana n'umwana n'umwuka wera amen Yesu abaha umugisha yari Dr. Jado Singira nk'abo mwavuganaga uwiteka barebe neza kandi abamurikishije mu